ndashishikariza umuntu wese kuba yagera muri iki gihugu. Sibyo ra. Ko ngenda gikunda pe. Aha. Gikunda. Ndagikunda. Yabaye bunyunyuze. Hari ukuntu kigucarenjingamo nyine. Ubuginga bukeya umuntu aba afitemo akabanza kubukavamo. Cyangwa se akagutera inda kiri mu Rwanda kaza warabyaye. Noneho wakajya asigarana umwana mbese ahita nk'umumama. Ukajya gushaka inoti urumva ntabwo agumana ya zambaraga z'umugabo. Nyine barakumvanye baragushipinga experience y'abantu donc waha nk'abantu ku kintu bita long distance relationship akazi kambere warakabuze narakabuze urashaka kujya kuzerera kwa rubanga urashaka nyuma ya saa sita kugurana twa dushati two kugura ni ibintu bigoye noneho n'uwo mwamubyaranye tamugufasha crazy araho yizengurukira mu mihanda. Yes. Ninjye rwose utinze mu diaspora wowe wahugura akazi utangiye kubyibaza how nasunda yabona ko ushobora kwegera sinjya no hejuru ese kanigire mu bagaki. What's up guys? Hello. Oh wow. Hi Buffett. So what is about my people? Say hi to them. Abantu bose bari kuri channel ya Mama Preneur. Yeah. Mama Preneur, right? Yeah. Mama Preneur, Mama Preneur. So my people. Hey people. Hi Mama Clara. Send more boy. Welcome back to Mama Preneur podcast. Nuko mubibona nje ndi Clarisse, mfite abashyitsi, mfite Bonfils, mfite Adeline. These are diaspora people, guys. Diaspora mumeze mute? Turabo. Abantu bamwumva ko diaspora hano badanje batamumura kubona Bonfils arenze. Ndarenze niba bazakubwira bashyira ko mu Ikiro kidabura cyo tambaye kejiye wakibonye ese mu Cheers guys. Go grab your cup of coffee, your juice, your drink and let's do this together. Cheers. I like it all in. Whoa. My favorite. There you go. Twatangiye rero uyu munsi ni special ntabwo mvuga ibintu byinshi. Ndabashimiye abamaze gusubscribinga murabona yuko nyine mbakorera utu tw'udukoryo twinshi, so get ready for it. Get like normalize it kuko hano every day something new, something special. Yes. So reka rero mbakire ikiganiro. Thank you. Take you for a drink. Drink kameze neza. Anje keza kabisa. So sekuri kubitsindagira cyane nka hatariko. Oh yandiko. Harakanwa mwasemo n'abanyese. Wowe mwebwe Kumvisha oranje. haruko muri kubivuga ukundi kuntu. You guys, Please. maybe something je naje kugaburira abana. I don't know what to do. You guys are be different. Okay. Guys, turi kunywa orange juice. Namwe mwayinywera byose byatari. So reka rero mbakire. Adeline ni karibu. Nubwo twirirwa. Oh, thank you so much. Ni karibu. Thank you. Uyu munsi rero ngiye kubakoresha ikiganiro. Kivuga ngo ko mutuye hano muri Amerika. Ugiye kuganiriza umuntu wirirwa asengera viza, wirirwa kanyarira. Asengera kubona viza ijya muri Amerika. Inama wamugira ni what do you wish you knew before kuza hano? Ladies first. Mukira ngo akomeza asenge. Nibica bazaza rebe ko tubayeho. Bubayeho mutereho. Tubayeho anyway, tubayeho neza. Sometimes hari ubwo bigora hari n'ubwo byose. Ubuzima is the same. What do you mean the same, man? Abantu birirwa bakubwira ati nzabigenza gute cyacyo umutipa nshipping umva ngo ngwiki abantu barasaza mu gushaka biza naho ngo birirwa ni bisanzwe ngo ni something. Is there something ahantu hose wakora life? Wakora life. Wakora life. Yeah. Wakora life. Biterwa n'icyo ushaka. Se bivuge cyane ubo byumva. Imana. Burime.
Sini muri kunyumva bebe. Ese mwanyumvise? Ahantu hose uri wakora live bitewe n'icyo ushaka. Ntabwo uri kuvuga ngo urajya kanyarira ngo urarusenga. No, ahubwo kugira ngo ujye kanyarira inshuro nyinshi ushaka icyo ukora. sibyo shaka akazi karahari. Yeah. okay uravuga iki Iki gihugu okay, ahantu hose wa mugani wa derine, ahantu hose wakora ubuzima. No mu Rwanda abantu bahari bakora ubuzima, sibyo? Ariko ushobora kubona opportunity wenda yo kuza hano. Ikintu kiba hano muri Amerika no opportunity. yeah Ko wenda hano bafite ubuzi bwinshi cyane kurusha muri Afurika urebye iwacu mu Rwanda. So nkeka ko ahantu hose ubonye opportunity ujya gusakisha urebe niba harusha ahantu wari uri, yeah sibyo? So ndashishikariza umuntu wese kuba yagera muri iki gihugu. sibyo ra Kuba ngenda gikunda pe. aha gikunda Ndagikunda. yabaye bunyunyuze Hari ukuntu kigucarenjingamo nyine. Ubuginga bukeya umuntu aba afitemo akabanza bukavamo. Siyanterega ntabwo ari ibikinga byinshi kuko n'ahangaha hari abakinga ahubwo benshi uri. Ndi kuvuga. Bwacu sheri. okay Oh, of course. Yeah. Hano hari abakinga benshi ugasanga umuntu ari umuntu w'umugabo ugasanga byarangiye abaye ibikinga umuntu ko nari muzi ari umuntu muzima kera byaje kugeka. what do you Sigaye yivugisha agenda ndazamuye amapantaro. ganiro timurangirira ugasanga umuntu ari umuntu w'umugabo cyangwa se umuntu yaragiye yarashatse araza duhaye igikwe ibintu biraryoshye birashyushye turabweye ariko nyuma y'igihe runaka ugasanga wa muntu ahubwo agenda azamura gufasha. ese umugani buriya no kubera ahubwo nanjye oh my gosh ndebera n'umwana yes they won't let me play. Oh guys, we are recording. Okay, please. Skylar, share with Levi. Shamana yan. Ngayibonye phone kuri kodingira mu rugo ni. Mwana nyine abazamo. He lives by that and Morgan. Yeah. Ntabwo byoroshye n'abana kuri kodingira mu rugo. nakari gaciyo. Nakanyuzemo. Yeah. So Bofi, wowe wavuze ngo hari igihe ujya kubona umuntu yaje ari umugabo none ugasiga agenda yivugisha. Ariko What do you mean? kubera ko twese buriya tuba dufite plan zo kuza hano, ufite plan yawe n'undi afitiye. Arugera hano yareba uriya muziki wo kuri TV waba abagabo baha ngaha waba abajene akavuga ati nanjye buriya ndakiriye. Ukabona atangiye kwambara amanura amapantaro ageze aho. Bikarangira noneho yamanutse yose akajya mu mihanda aho ngaho nyine. So buri muntu afite plan ye hano kuza aha ngaha n'icyo ashaka kugera. Yeah, it's about kumenya nyine icyo ushaka kugeza. Iyo uje n'ubundi ugakomeza ugakora icyo ugomba gukora, you be somebody, umuntu nyine nyamuntu n'ubundi ugatera imbere. Ariko n'ubundi iyo uje ntukora ibyo ugomba gukora nyine karangara wakavuga ngende harashya tu. So hajya ngo byita ngo ufite iki freedom sheri akasi igihugu ni freedom nakora icyo nshaka nakora icyo nshaka freedom y'ibintu byose, freedom of speech, yes, freedom of what, religion, freedom of whatever. no kwikubita cyangwa bafite na freedom yo kwiyahura. freedom yo kugufata nabi. Abantu bari freedom na buriya hari igihe tugarukira muri Afurika buriya leadership yaho ibiri tough, sibyo? Kuri ibi tough niko n'abantu baho ba tough. Ibintu byawe byo kuregeza ngo mfite freedom ntago ari sawa yose. Wagira freedom yawe nko mu rugo gutya ariko ntago ujya hara ku muhanda ngo uterane amabuye. Freedom so yeah. Okay, so muri kubyumva rero wabisengera wagira wabona visa, congratulations, it's very good kubona visa ukazana muri iki gihugu, ariko kumenya kikuzanye nicyo kintu cyambere kugira ngo nawe utazarangira wivugisha mu muhanda cyangwa se ugena amapantaro agera hasi kandi ufite abuzukuru. So
it's about planning no kumenya icyo uri gushaka mu buzima. Sasa hari ukuntu rero uza sasa noneho wahageze umeze neza rwose n'icyo ushaka kurakiza ariko muri ya minsi ya mbere nakaye kano kano kagucanze. nkigera namanukiye Chicago, nkigera kuri Chicago nyine kubona icyo kibuga kwanza kuva mu ndege kugira ngo ugere ahandi abantu bagutegereje hasi. Ibintu byo gusoma reka umenyereye ibintu byo mu muhanda by'iwacu hari nzi no ku kibuga n'ubwa mbere nenzamutse no ku kibuga kuzamuka mu ndege. Wow. Rero man ugenda wumva ibintu byongereza uratanu niba ufite n'ikibazo urajya kubaza kana cyongereza nyine uca amarenga. noneho ikindi cya kabiri naje ari mu kwakira ubwo izijya narambaye ikabutura ya Porsche bombe n'agapira k'agatishiti n'utuntu tw'udukweto tumeze nk'udusirimu ngo mwana waje muri Amerika ngewe wumva umeze nka noneho mu rugo ntabwo bari bambwiye ko ari ubukonje barabyibagiye. Narafrizinze ndavuga nta hantu ngiye ubundi ngiye kubaye gute amba nawe waje ahantu hari akonje nagiye nabanjije hari hashyushye ko icyuya ngo hasi turahiye burotse hano muri rapoti utabimenyereye kukana nanjye niko kancarengeje gusoma ikibuga kingana kuriya byarancarengeje kabisa. Noneho ncarengingwa na highway banjyanyemo nkabona umugabo arimo kugenda gucara cyava mu buhanga ajya hariya imodoka zirika tumenyereye twerene zigendera muri 40 umuntu ari mu ijana nkabona umuntu aduciyeho guru sasa hano ni murambe ikindi naje ncunga yanemera ko nageze ncunga gitara uko ushaka gushize kuri Canada cyangwa Australia nabona nabona radara ni mutunyenyeri ntago bibumve nagewe nabyemeye ari uko bonye iryo darapo. Wow. Adere we naga kikagucanze shanze uretse ubwo cyane stress twindege basheri guhaguruka kana ibicu nzagukumbura inyeganyego hasi hejuru cyane uvuga ati kugenda tujya hasi twagasura hejuru ubona n'amazi hasi ari amazi ubu ndikubwira ko ngiye kwisura na ntabwo mbikoze. Wow. None se byaguteye isereri byagenze byatumye umutima wanjye uhagarara warahagaze habe no gusinzira abantu bakagona mu ndege no twari kumwe akagona sha wowe wapi habe ndikiri uvuga ati ndayifata nafataga n'amaferi oya urayafata tuti yanjye urayafata umvaga kiri bumwe bakiri ubwo ngo cyazamutse ngo kiramanuka ngo batwaye gushize nyuma yo kwibuka mw'abantu mwe tubizi cyuya imvura ari gwe kwanga bitwica mwana umupepura kasi ibyatsi ntacyo yitayo atabashe n'umutuzo kutabaza kuza n'ababyeyi n'icyo bose ntabwo ziko abana baryamye abyukije aho ntabwo aba yabonye ko mfite abashyitsi no so twe nta bipangu tugira umuturanyi yakase ibyatsi atunguka bakakubwira ngo hayi hello yakati byawe bose ko mbibiremo icyuya why hard time time mbaga inywesha bitera binywesha wenda to ayisi yamaga bimanure sweat okay nyuma rero nyine yo kujya mu ndege mukananirwa gusoma ibyapa abandi bicu bikabacanga bamugeze muri Amerika hari abantu njya bavuga ngo kujya muri store ngo byarabacanze kumenya ibyo uhaha abandi hari abagura benzi ibiryo by'imbwa batabizi abandi guca ku idirishya rya McDonald's kodaringa waba utafashe umubare ukodaringa ibitari byo what do you want ati number 2 oya wowe witangira ibyo kodaringa se wajyanaga n'umuntu bize so wakodaringa gute uri kuvuga ngo ukize
ndabizi nyine chicken nuggets nari nsizi se no mana no oya wajyana n'umuntu uhamenyereye noneho akagushaka akubwira ati harya urashaka kurya iki ariko ndashaka burger mwari muzi yuko hari abantu bamaze like 15 years heno batari bamenya no kujya kudaringa oya none se waderi wowe tubwire wowe udarinze ute wajya kwanza ibyo byari kubana niwe umusirimu wahashiki wagiye muri resitora bwa mbere nagiye mbihera nagiye muri Walmart hanyuma popular one you know yeah naguze ibisanzwe ibyo bisanzwe wacu reka no mu Rwanda wacu twari dufite ama supermarché ibintu by'ama boxes ibigera kwa ariko nyine biriya food bifunze oya njye naguraga ibintu bisanzwe ibirayi tuti ibirayi inyanya poivro you know yes okay yeah that's good njyewe akantu ka mbere kashangaga urabona kuriya kuntu ugenda bakakongoza byatangiye ngo kugura imyenda akakubwira ati ngo ufate credit card urumva ukatukiramo nimero zawe za telefone ibintu bari kukubwira ariko ibintu byose ngo bavuge yes no yarakwishe ati ngo uvuga yesi ibintu byose oya ubwo ubundi ngenda umunyabwoba byahataye nshobora kuvuga yesi ariko byarangira mbonye ugiye kumpa nk'ibintu muvuga ati actually no nyine biriya bintu byo guhora baguhereza ibintu noneho bakubwira ibintu ukagira ngo it's for you urumva urabyemerewe byose nyine ukabyemera yewe ukaza gushituka nyine bagushyize muri za collection ariko njyewe cyakoze nyine nkakubeshya nyine reka mbivuge njye nagiye kugura imyenda y'umwana urumva ntwite umwana wa mbere si Black Friday ati ngo haba hahise ibintu byose bimeze ngo bakubise cyane urumva noneho uraza twe duturiye outlet moya ya Michigan City noneho ndamubwira ati ariko njyewe uyu munsi ngo ndi shopping imyenda y'umwana byari biri hasi turumva Black Friday none akambwira ati kuse Black Friday nyine barakubwira ngo bakizeho se ariko actually nyine babihenda n'ubundi bagukuriye byose sa mugana akantu kuri ijana bakagashyira kuri 90 ariko nasheretse uriya mugore washyuye ntabwo ugiye gukora shopping arandeba arambwira ati noneho igikurikiye ureba urananiwe haba hari abantu benshi ni umubyigano parikingi ziba ziri fu guhagarara n'umuntu kuri checking line muri benshi like wakwiruhukiye it's okay tuzajya ndashebeka ndavuga ati sheri yo numvaga ari nko mu ijoro kumbi n'insazi you know what ndashaka kukureka ukagira experience kuri kino tukajyana ugiye wenyine yewe oh no fata imodoka ndagenda usisa neza ngo njya guhaha ariko numva mbenye ariko umva nyine no kugenda like nta n'abantu barimo mbese wasibye umuntu akazi ngo gwerekeze gushopinga no nyine ndagenda yo ubu urahuye nawe ndagufata ibyo bintu byarancanze mbere icyuya nkava hano nkajya hariya ndangije ndagenda ninjira muri Carters za Oshkosh ndagenda ngurira ibintu uruzuza ibyo bambwiye byose ngafata ibyo bashyizeho byose ngafata natashye nsipeninze amadolari agera mu 1000 kandi ngo narindi kuri sale okay ngeze mu modoka nibwo nabitekerejeho ndavuga se none ndataha mvuga muke kandi roho irakora n'umutima birahura ubundi kimwe cyari cyagiye ukwacyo biza guhura mu modoka dutereka ngira ko batari banabimara basi se byari byinshi cyangwa bwari butatu bwari buke nyine yarandebye aravuga ati shira tuwayibonye se ati ngo nyine that's good nyine ubwo ubonye experience nyine aho buta uwo munsi sindasubira muri Black Friday nta najyaho wahise yanga burundu bakubwira ngo urabona points nyine ngo uzagaruka ndavuga ati wapi
ariko umwana yambaye neza at least so nta kibazo ibasiga hashize iminsi ingahe I know ziko imyenda yose dryer barize narayibitse yuzuye imyenda mishyashya umushyitsi wa mbere wansuye agiye mu Rwanda namuhaye barize umwana yayishyiriye nta kintu na kimwe baguze wow kandi ubwo urumva ibyo ni ibintu mba nari naguze kubera ko hari sale ukuyemo bya bindi bagomba muri baby shower byari byinshi uba warakoze neza spending menshi ongeraho ako kantu ahantu nakuze ereri ya mbere ndashaka kongera gukora anyway that is experience so yeah ibintu kuramo intuzi the experience itundi tuntu nyine ni kwa kundi baba bavuga vuba nyine ukajya wikiriza ibitari byo tu yes shaka kantu nta mutara kagize nagiye bwa mbere nagiye gusaba akazi muri Menards ngo turagiye brother ni aratujyana tipe yaradoda nyine avuga aradoda ndavuga none nariko sitanja ni English no oh yeah no is a new English no yako ntabwo yaravugaga yihuta urabona ukuntu bavuga bihuta nta kintu na kimwe numva pe so naratubwira ati rero aba bana aramubwira ati aba bantu rero ntabwo baramenya ntabwo bari bumva icyongereza kandi ntabwo bakora batumva so genda niba kimenya muzagaruke yes we nyine akazi ka mbere warakabuze narakabuze kandi wumva waraje ikizi wumva ikizi sinijyanye ku bibuga byose sinaciyeho mu nzira I know kandi nta muntu navugishije umva nta muntu navugishije ariko hose narahicishije so nayo n'indi challenge umuntu aba yahuye nayo mbuza akazi numva umujinya kandi nshaka gukora kweli abaturage baramenyera hano banamenyera ariko bitanishakira kandi k'abanyakenya urana baba bavanga indimi igiswahili cyo rero nakivugaga cyo ku muhanda ushakisha abantu bo muri South Africa bose ndetse muri igiswahili Jemba nzizo mu ndirimbo na yakoze ibintu oh my god nabishe Adeline ejo hajya uri kuvuga wavuze n'ibyari wowe ni kwa gatandatu yavuze ikigande ndavuga wow umugani ikigande ndumanyi mama ndumanyi nganda lutono ndumanyi rutono muri cye ubwo kugira ngo uzi intoryi ubwo twebwe ubwo twamubwira iki twagaranyo twagaranyo akazi nyabo iki ni cyo kurya arangiza mu ndimi ducarenjinza tubeshye utuntu ducya twishe kabisa mwishe parole reka mbanze mbabaze noneho ni nk'uduki iyo muri hano mwumva nyine mujya mukumbura tu mu Rwanda njye first of all nkumbura famille oh my god nkumbura famille nkumbura quartier nkumbura shaka njya kuzerera kwa Rubangura sha nyuma ya saa sita kugurana twa dushati two kwirukankana kujya kurya harya ni iki twajyaga special wowe wajyaga he muri quelque part yenze uzi Starbucks yo kwa Ive Kagena yes no simugiriza ariko wa komeze oya hako dukomeze tugasimbo mfavura kujya gutembera mu nyuma ya saa sita twanakoraga ibintu byose bishoboka nkabirangiza nkateka nkakirininga tukarya twoza ari byombusha koga wenda nkahita mfata agataxi twegerane abaregera no kwa Rubangura amatari kubugiye amandaje kwa Rubangura hararyoha ufite nk'agahumbi kunywa amata amakivugo taba kugiziza nko mu rugo agenda ubu kandi wanyewe ndi wenda mwari amafiriti ukabaza kujya kurya rega special wowe
kumbura iki actually nako kantu ko ari amapave twa oxide turadupave twanyoroherezaga urugendo two buriya najyaga mva urumva twabaga Nyarutarama Abanyarutarama nkajya nk'Inyamirambo kandi nkumva kubera ari amapave mbere hari ataraza bana nakundaga no kugera ku Gishushu byari ikibazo no najye n'Inyamirambo nkabona ni ibintu byoroshye cyane kubera iki ntaho sitara nta gituhura nacyo nta nimugoroba nakunda kugenda nkajya kure cyane nkaza kugaruka nka saa yine weather yeah oh my god weather imvura ikagwa oh my god mukaryama nka saa sita imvura igwa ku mabati oh my god ntabwo mwatekerezaga abajura oya njye nta wapi ariko ngo kuki abajura biba mu mvura abantu baciye urumva niyo umuntu afunguye ku rugi ntubyumva ntabwo byumva iwacu basakaza amabati okay akabazo k'amatsiko wowe Bonfils arabaza ariko umumama turenere cyane ikibazo cyabo kandi ntanasoma ikibazo nyine tw'amatsiko urumva wowe ari kuba uri hano ugashipinga umukobwa no kuba uri i Kigali umukobwa akagushipinga wahitamo nkuko mubanya naba ndi hano nkashipinga umukobwa why because nyine ameme so kuzana umukobwa aho namukura hose n'ubundi nashaka kuba ndi i Kigali nkajya gushaka umukobwa Kikongo ariko umukobwa ibaza aje kugushaka i Kigali urumva ntabwo twebwe nitwe dusaba none se ukuyeho culture izi mbogamizi zindi ziri hagati y'umuntu azanye umugore cyangwa se umugore azanye umugabo hano muri diaspora akenshi uzanye umugabo birapfa cyane why ibyo maze kubona byinshi bazanye abagabo byarapfuye ariko abazanye abagabo byarakunze tugiye kwijanisha 60% by'abazanye abagabo byarapfuye uvuga ngo gushaka umugore ni kwishakira umugabo n'ubundi ni dani biracyagaruka muri culture kwishakira umugabo byo ni indi case urumva umugabo aza ari nyine kugira ngo yiyadapte kugira ngo feeling ko ari umugabo bya bindi by'iwacu uvuga ngo ngende umugabo mfite urugo biragora ko wasanze umuntu yaseta inzu ubuzima intebe yaraguze ibitanda ubuse wujuje kugura iki nta nubwo bya bindi byose ubyumva ururimi nturwumva niba ukujya kugusobanurira so ukunda gushyiramo gaze uri cheap ariko umukobwa ugiye kumuzana ni umugore wawe byose ugomba kubikora n'ubundi mu buzima busanzwe ukabimwigisha byose kandi bikaba byiza tu kwigisha umugabo biragoye kwigisha umugabo gushyira gaze mu modoka yaramenyereye ko bayimushyiriraho so biragoye yaza agahita gutera inda ari wowe ukora batarabona aho kupana kandi ugakomeza ukajya ku kazi wowe ugakomeza ukajya ku kazi bakaguma mu rugo akajya gutelefona akakubwira sheri wibutse kundira umwana pamperisi ese warakoze agahita kurya nk'umusomero ese ubuze uko umwana yababuka cyangwa se akagutera inda akiri mu Rwanda akaza warabyaye noneho wowe akajya asigarana umwana mbese ahita amera nk'umumama wowe ukajya gushaka inoti urumva ntabwo agumana za mbaraga z'umugabo aba yumva nyine naje noneho nzakora ryari nzabuse umugore niwe waguze isabune niwe waguze ibiryo niwe nyine akumva yabaye cheap so urakuzana umugore ni sava ariko umugore uzana umugabo wana idanje birawokinga sometimes ariko ni hatari bagiye n'utudrink ko ikiganiro kiraryoshye I know right ni ukuvuga ngo kuzana umugabo masculinity ye yumva itari gukora neza iyo akiza nyine atarabasha gufitinga gutangira akazi impamvu ubona n'amakonferensi atangira sometimes
kubera iki umugabo wenda hari igihe ahita mitinga abandi bagabo ba hano hafi agatangira kujya kwinywera wenda ako kaji hariya cyangwa akajyana gusenga agatangira guhindura mind akavuga ati wowe tutaratangira gukora we wenda n'ibyangombwa bitaraboneka akavuga ati bana ujya uvamo wenda twaguha n'akawuba wenda ukajya ukora cyangwa akajya bamuyobya akicara mu rugo iwabo nyine akaza bitinze kandi umugore ari we yibagiwe gukoza amasahani aderi wowe urabivuga iki nanjye ndumva nabifata nka mugenzi wanjye kuko burya umugabo n'umugore ni abantu batandukanye umugore nyine aba ari umugore niba mutima w'urugo sibyo kugenda rero uri umugore ukazana umugabo agasigara mu rugo umugabo agasigara kandi noneho twebwe ikintu cyanga nta bakozi tugira ibintu byose turabyikorera uzana umugabo wabaga mu Rwanda ufite abakozi utazi no guhanagura urukweto bebe ugatangira ukambwira uti sheri ubu rero hariya hari amasahani uze kuyashyira muri mashini uze kuyoza ku bafite mashini ibikweto wenda ziri aho ngaho bagomba kuzihanagura bagomba guhanagura amasahani akayabika akanakirininga ngiye mu kazi agasigara akora amasuku yo mu nzu biragoye ariko uri umugore barakuzanye ibintu byose bahita ba perfect bikagenda neza so rero nanjye numva rwose umugore ibyo bifitinga cyane mbere tukinzana ku kibazo nshaka kubaza Adeline uri mugenzi wanjye ngera baradushipiye guys gushipinga ni ukuzana agakuriye kavuye i Kigali ukakazana muri Amerika k'umugore Adeline barakumvanye baragushipinga experience y'abantu donc waha nk'abantu ku kintu bita long distance relationship entre umugabo n'umugore cyangwa se waba uri umukobwa waba uri umugore like umuntu ushaka kuza gushaka umuntu hano akaza ni nk'ubuhe butumwa waba ni iki umuntu yakagombye kumenya what do you wish you knew before no nta kintu special biterwa na relationship yanyu biterwa na relationship ufitanye n'umuntu wawe kuko relationship hari igihe I mean tuba tudatinga ariko tumeze nk'aho turi kumwe nkabyuka mu gitondo nkaguhamagara ukajya kuri dinner ukajya kuri lunch nkaguhamagara ibintu byose bya nkaba mbizi isi depende n'umuntu ariko hari n'uwundi urayikuba ufite nk'imibare akavuga nzi amasaha byukira nanjye ndaba ndi muri ibi ngibi kugira ngo menye ibyo ndimo urukumva nzi amasaha aba ari muri pause nanjye ngomba kumwereka aho ndaba nzi ari kubeshya ari imitwe rero biterwa n'abantu biterwa na relationship yanyu mufitanye cyangwa icyo ushaka niko navuga abantu bari muri long distance relationship they can keep going biratwika mva birashya birashya ngiye wa mugani uba umeze nk'aho mubana kandi niyo relationship umva umuntu ukamwizera n'akakwizera ikintu cya mbere ni mwebwe ni wowe ni njyewe urumva kuko ushobora no kuba ndi mu Rwanda turi mu Rwanda ariko tukabeshyanya ariko tube turi à distance ugasanga ibintu birahiye bimeze neza ikindi kibazo nagiye kubaza ntabwo nzi niba uri comfortable kugisubiza ntabwo kiza niyo kubaza ati uyo ko relationship ko wayivuyemo like byatewe n'iki niba atari ikibazo cya long distance ntabwo byakuze ariko siko nari mbyiteze ese bofi kumusubiriza so Adeline nkurikije ibintu umbwiye long distance irakora sibyo byaciyemo uraza ubana n'umugabo hano ariko ndabizi niba atari ibanga ko iyo relationship nyine itakomeje itakiri kumwe
if that's okay utekereza ko ari iki cyakugoye kugira ngo wowe nawe muri mutakiri kumwe? ntabwo bivuze ko umuntu wese bazana cyangwa umuntu wazana mwatandukana, Yego. ahubwo biterwa na wa muntu wenda mubanye uwo ari we, kuko urumva iyo abantu tubana kamwe turi bakuru, ariko uba wakunze umuntu wamwizeye nawe yakwizeye, sibyo? Kakaza mukabana, ariko nyuma ukabona ibintu barahindutse. Nkanjye ntabwo ariko nari mbyiteze. Nahise uko nyinshi kwa mama mama gutwika mama cya mama cyiza, ariko njya kora mbona harahiye. Sorry. Ibintu bibabaje, wenda n'ibindi twazafatanya n'undi mwanya tukabiganiraho, tukaganira uko nabyo bishoboka ko bibaho. Ahubwo kikazavamo ikiganiro cyihuse. Actually of it nkunda kuganira ku bamama nyine, like womanhood, motherhood, kuba mama nyine urumva, ariko hariho n'igihe binanga bikarangira nyine umuntu abaye single mother, you know? Kandi nabyo ni motherhood ariko ni parenthood uko uri wenyine, uko uri wenyine, which is actually a topic kuganira twayigira ndende, you know? Ahubwo wa mugani nyuma yuko nyine wisanzura single n'umwana n'umuhungu wawe, how does it feel kurera uri wenyine muri Amerika? Biragoye, ni ibintu bigoye. Noneho n'uwo mwamubyaranye tamugufasha, crazy, araho yizengurukira mu mihanda, abizi ko umwana we hari, he don't care. Umva nshuti yanjye, biragora, birababaza, first of all birababaza. Uri hano uri wenyine, ntufite abavandimwe, ntufite mukuru wawe, ntufite murumuna wawe, ntufite mama wawe, ntana ibintu byose biri ku mutwe wawe, kandi mugomba kubaho. Ugomba kurera wa mwana nk'umuntu, urafightinga, ukavuga ati nisanze muri bintu siko nabiteguye, siko nabyifuzaga, ariko reka nkore part yanjye, nkore ibyo nshoboye. Urumva? Kandi fendefe usanga ko burya fendefe usanga ko hari icyo wakoze, ahubwo ugasanga sometimes ugasanga wa muntu ahubwo ari kuregreta nawe n'ibintu yagukoreye. Kamemo njye nawe dushobora kuba ari byo tumvikanaho, ariko kutarera umwana wabyaye ibyo ntabwo ari kudafashanya, byo ni it's something else. N'abantu bataziranye batigeze bamenyana, especially here ahantu kujya kuri shift bigusaba ko uba wishyuye deke y'umwana ihenze, uri wenyine rero utaha gukaranga ukagira gutega kora bya bindi byose, kandi we ari free, ari gukora amasaha yose, we aba ari free nyine adafata umwana. Buriya ufata umwana aba ari inosa mwana. Umwana aba ari inosa, nutamufasha nawe ntabaho, nyine ararwana nabyo yegabeho, ariko hari ibintu byinshi bipfa, abura rega na ya affection. Umwana niwe wa mbere. Ibyo byawe na mama we w'umugabo ibyo n'ibindi ku ruhande. I know. Ariko tugomba kuzigisha abantu, kuko umva ni topic ukomeye, abantu bagomba kwigira serious. Abantu baratandukana, umuntu wamutera inda mukabyarana, ariko please umenye abana mwabyara. Ini topic uzahamagara abagore nk'abatatu. Ni ukuri Clarisse, tuzabiganireho, bazi kubivuga kandi tubwire abapapa, ariko hari n'abamama batabana. Umwana wawe barahari, ugasanga papa ni mama ni byose nabo barahari. Parenthood tugomba kwiganira, tamikira nyine right iri hafi, ariko umva ndababaye nyine kubwa ubuzima barakomeza because I understand uburyo umwana nyine, you know, abishya muri Amerika ahantu utagira gramere usigira ngo simba kugenda ukora akantu. So guys, abantu banjye bansuye nk'ibisanzwe nyine, yisuye umuntu mu content creator bagomba gushiramo akantu. ufite umwanya munini. I know. So
mbere yuko dusoza rero who is that? Subscribe. Who is that? Can you guys go downstairs for a minute? No. 1 second. Give us 5 minutes. Just wait. Okay? Reka dusoze. Oh my God. Dore ni ibyo nyine. Yeah. Kutagira abakozi, kutagira dore ni ibyo tuba turimo. Mwatwumvise cyangwa ntabwo mwatwumvise? Abana bari gusirikira hano tukagenda dukatakata, but it's okay. Yeah. Abashyitsi bacu nabo bafite indege, so umushyitsi From here. So. Rero naramukinsize. Ndabarangiza. So mfite umushyitsi agiye gufata flight. Uyu ni umuturanyi wanjye Bobo Bonfils. Ubwo rero tuzagaruka imvira. Bigize ikiganiro. Guys, remember Subscribe. Subscribe. Abana bari muri background ni abacu, so nabo bakunde n'abakidpreneur. So we love you so much. Bye bye. Yeah. Remember to share. Naho kwa kari. See you. Mwah. Hasta la vista.